abafana ba Kiyovu Sport bibaza ko Kiyovu Sport itari kuvugwa ku isoko, noneho ukatubaza niba abo twamaze kugura. Ndagira ngo nkumenyeshe ko Kiyovu Sport ni ikipe yiyubatse mu mwaka yashize, kandi abakinnyi twajyaga tuganira nabo babaga bafite imyaka myinshi, abenshi twabahaga imyaka myinshi kuva kuri itatu cyangwa bonsanze tukabaha ibiri. Rero niyo mpamvu tujya kugaragara ku isoko, cyane ko abo twasuzanyije amasezerano hari abo twongereye amasezerano. Abo twongereye amasezerano rero abo twihutiye kurangizanya nabo hakiri kare, ndetse n'abandi bakinnyi twari dukeneye nabo twihutiye nabo kubashaka. Nta bakinnyi benshi twashakaga, cyane cyane ko ekipe twari dufite 90% izaba ihari. Urumva rero ko abo bakinnyi twifuza ntabwo twagombye kujya ku isoko cyane, kuko ibyacu byari bihari. Kuri iyo mpamvu nsa n'uwashubije kubo twamaze kugura, ngira ngo kuri gatatu twaguze twashatse umukinnyi twavanye muri Mali witwa Felicien, ndetse no ku mukaseri wagombye kuza gusimbura Sale, nawe twashatse uriya nawo muri Mali witwa Fordwara, abakinnyi twasuzanyije nawe hakiri kare. Ndetse no kuri ba rutahizamu ngira ngo mwabonye ko Bertrand nawe twabikoze hakiri kare. Ku yindi myanya abakinnyi bose barahari, kuba bari tugomba kongera amasezerano kenshi bihari, harimo ndasaba ko kongera ngo yabonye ko yongera amasezerano, ndetse no mu izamu no mu izamu Kimenyi Yves nawe yongera amasezerano. Ni ukuvuga ngo twebwe ibyacu twabashoje kare, icyo dusigaje ni ukongeramo amahirwe makeya ngo muri atake. Muri atake twari dukeneye kongera amasezerano Emmanuel Okwi niwe turi kontakite, hari ibyo turi gukorana kugira ngo ibintu byose bigende neza. Nawe mu gihe gito muraza kubona yongereye amasezerano, ngira ngo kuri ibyo ngibyo nicyo nagutangariza kuba tugomba kongeramo. Hari abakinnyi nabo duteganya kuba basohoka, nihagira basohoka hari undi mukinnyi uzava muri Senegal, ngira ngo mwaramwumvise. Nawe umukinnyi umbajije ikibazo cy'abanyasudani babiri basinye amasezerano ariko bifuza ko bazasesa amasezerano. Ikibazo uko gihagaze ni uko twasinye amasezerano n'abanyasudani babiri, ariko tubatuma ko bajya kuzana ibyangombwa, cyane cyane ko twamekanaga ko twatwumvikanye ko tuzabaha amafaranga mbere y'uko baza gutangira sezo, ibyo biri muri kontira yabo. Ariko tubatuma ko bagomba kutuzanira amadokima yabo, ngira ngo uyu mukinnyi avuye mu yindi kipe agomba kuzana amadokima rilizi leta na tibiyo, tubashe kubakorera, tubashe guprosesinga ibijyanye na payment zabo. Ntabwo barabitwohereza, niyo mpamvu bo bifuza ko tubaha amafaranga hanyuma bakatwohereza dokima. Turabwira ko bidashoboka ahubwo ko batwohereza dokima zeta na TPO, natwe tukabona supporting document yo kugira ngo naka tuprocessing payment zabo. Ndumva kugeza ubu ngubu ntabwo barohereza izo dokima, naka twatangiye kubigiraho impungenge kucyakeni ko dokima izo nizo ntabwo ari ibintu birenze kubona rilizi leta batandukanye na ekipe ndetse na TPO. Ibyo n'impapuro n'ibintu ufitiye uburenganzira bwawe bwo kubona zifite ikindi bisaba iyo watandukanye na ekipe cyangwa washoje amasezerano yawe. Tureke natwe twatangiye kugira impungenge, ni iyihe mpamvu kubona izo mpapuro ibyo byangombwa bibagora? Ariko kugeza ubu ngubu tubona ibi byangombwa, naho tuzaprosesinga nk'uko duprosesinga ku bandi bakinnyi bose. Ariko mu gihe bitaraboneka ntabwo bigi, cyane cyane ko twatangiye ko hari n'abandi bakinnyi turimo twashatse twateganyije mu gihe abongabo baramuka batabonetse. Umbajije ku ifoto yasohotse mwabonye ndi n'umutoza Patrick Osens wahoze ari umutoza wa FC Leopards muri Kenya. Nibyo koko, twagiranye ibiganiro nyuma y'uko umutoza wacu mukuru na staff ye bagiye, twarambagije
abatoza benshi. Rero nawe ni umutoza twagiranye nawe ibiganiro, twahuriye mu gihugu cy'u Bufaransa mu mujyi wa Nime, turaganira ibiganiro bigenda neza, hari ibyo dusabaga natwe twamusabaga, byose twabyumvikanyeho bigenda neza. Ngo tumusaba ko tugiye kunoza ibijyanye n'amakontara, tukamwohereza nawe akabisoma neza, hanyuma akazaza gusinya yatangiye shampiyona, akazasinyira ku Rwanda mu nyungu ofisho, kuko ibintu byose twabiganiye neza, ngira ngo nta kindi gihari. Naza kudusinyira, cyane cyane ko yaba na staff twayiganiriyeho, yaba n'ibindi byose bisabwa, abakinnyi n'ikintu byose twari hakontakite, ni ukuvuga ngo nabe byose twabiganiriyeho, igisigaye ni ukuza agasinya, nasinya azaba ari umutoza wa Kiyovu Siporo. Gukorana umutoza ukunda kuza akagira icyo asiga mu gihugu, twamusabye ko twifuza ko twaba n'umutoza na staff bari stabu bashobora kumarana na ekipe igihe kinini, noneho akagira icyo ageza kuri ekipe. Twamusabye ko twazasinya na kontra y'imyaka itanu, gusa tuza kwemeranya ko twatangira ku myaka itatu. Imyaka itatu yarangira neza akaduha indi itatu, ubu rero azaba ari umutoza wacu nadusinyira, azaba ari umutoza wa Kiyovu Siporo, azakorana na Mateso Jean de Dieu, niwe wabyifuje ko yareba mu batoza b'amasantere de foromasiyo, muzi ko dufite amasantere de foromasiyo n'abatoza bagera kuri 15 bari muri ayo masantere de foromasiyo, bakaba bakuriwe na Mateso Jean de Dieu. Dusanga rero ko yihitamo ko yakora na Mateso Jean de Dieu, usanzwe uzi ikipe ye, usanzwe uzi u Rwanda, uzi abakinnyi bo mu Rwanda, kandi noneho azi na Kiyovu muri rusange. Rero nyuma yaho harimo n'ishakirana na preparatere fizike. Preparatere fizike nkeka ko hari abo bari kuganira nawe uzaturuka mu gihugu cya Uganda, umutoza w'abazamu nawe turimo turaganira, n'uwahozeho umutoza w'abazamu bamukura nawe n'abafana ba Kiyovu Siporo ntibibaza ko Kiyovu Siporo itari kuvugwa ku isoko, noneho katubaza niba tariki 19 yazaba ari inaha, kuko twavuze ko yaza mu mpera z'ukwezi. Mu mpera z'ukwezi rero nibwo n'ubundi nubwo yaba amaranye iminsi 19, iminsi 18 abakinnyi, bishatse kuvuga yuko twebwe abakinnyi turabafite, ibintu byose birahari. Ababuramo nababwiye ko ari abakinnyi bakeya, ubu nanjye kuzasubira mu Rwanda ku itariki 21, hanyuma noneho tariki 19 yazaba ari inaha, kuko twavuze ko yaza mu mpera z'ukwezi. Mu mpera z'ukwezi rero nibwo n'ubundi nubwo yaba amaranye iminsi 19, iminsi 18 abakinnyi, bishatse kuvuga yuko twebwe abakinnyi turabafite, ibintu byose birahari. Ababuramo nababwiye ko ari abakinnyi bakeya, ubu nanjye